Sandra, Karame. Ko uri gushiririza, bimeze bite? Wavutse mvaga mu muhogo hanyishe, ndavuga reka nze nsorome umuravumba, nkumva angine zimereye nabi. Kuva ryari? Nimugoroba nibwo zamfashe, ndavuga reka nsorome umuravumba ndazikoroherwa. None ubu nta bintu biriho? Ndawuronga, ndaza kuwuronga, ntacyo ubwo buranga. Rekera ibyo bitaza kukwica. Rekera ibyo, rekera ibyo. Urebe n'iriya nkono, urebe iriya nkono iri gukomeza gushirira. Ahubwo nashaka gusaba. Murakoze. Imana muvandi. ibarinde. Ngaho urakoze. Urakoze nyine. Uzansure. Mwakoze kwifatanya natwe. Dari uretse amazi ntabwo yarenze, yarenze, Birandenze. Birakurenze? Yesu, urakoze. Oya, ntabwo ari uko baba. Yesu, pasita. Waba unsigariyeho ukandebera iriya nkono nkajya gusenga. Nta kibazo, kujya gusenga ntabwo ari ngombwa kurinda kubisabira uruhushya. Gusa ugabanye agahinda mu maso, ntabwo ari uko nsanzwe nkuzi. Imana izabikemura. Sibyo? Yego, biri kugaragaraho cyane. Biri kugaragara. Imana inyorohereze. Imana ikorohereze, ukomeze ukomere umutima, sibyo? Ubwo rero undebere, njyewe ndagiye. Yego, nta kibazo. Yego. Pasiteri arega nanjye ndi umuntu. None se ubu njyewe umuntu byakwanga? Nanjye ndi umuntu. Umugabo si umubonye? Amafaranga ndayongera. Uyongere. Amafaranga nari narakwemereye ndayongera. Mbega ibintu biciyemo, dore icyo ukora. Ubonye nyoko kuko ufite amafaranga. Nta nubwo yiriwe akugora, none nicyo kintu Cyane. gitangaje. Ndavuga bagahita bemera, ndahanura bakemera, mu ndimi nka byose birashoboka. Icya mbere ni uko nawe ugomba kugira ute? Ntabwo nywa amazi. Ndayaguha ya yandi Kirazira. nari nakwemeye. Ndongeraho 50,000. Aho ngaho nta kibazo. Ntagire ubwoba, agomba gukina indi yose mpaka irangiye. Njyewe mubinshyiremo n'umuhungu nawe azajya aza musengere na mama we nawe basengere mwese, basengere mwese, mufashe. Kandi nawe uko nzajya nsenga uzajya wuzura umwuka ho uvuga ati Haleluya. Aho ngaho rero, kugira ngo bose turangize tubafate imitima yabo kugera ugeze ku cyo ushaka, kandi nzabigufashamo. Ni ibyo Dari ngibyo. urabeho. Sawa rero. Urasigarana cyangwa uracyasenga, uracyafite abakirisitu? Hari abantu dufitanye gahunda, mwaba mugiye kugira ngo batabahasanga, sibyo? Muba murabeho, cyakora ndumva. Oya, ntabwo ugomba kumirwa. Aha ngaha ni ku kasambi, ni ku karago. Aha aka karago ngomba kujya nkasaruriraho narihekenye ifaranga. Ariko si ubu nazabaho muri uyu murwa gutya, nzajya ndya amafaranga yabo, mbasengere, mbatuburire, ah. Mama, wakoze umunsi wampaye mu kazana. Ubwo se bazamenyana gute n'umuhungu wanjye ko yanga ko tujyana gusenga? Karibu, ntabwo hakinze. Nzababwirisha. Se umuhungu wawe ari ko munje inyuma? Amen. Tuhagereye rimwe, mwana wanjye we, kanguka umunsi navuye gusenga. Amen. Mwe mwana. Ariko uzi ko uretse ko ari umuhungu wawe, atari uwacu nafuha. Nzakuboha uruhe niba ari ibyo ku mwana wanjye, niwe ngira wenyine, ujye ureka nisanzure. Usi ureka Jeje ntiyari kukigutwarira. Bambwijeje kanzira akamabisha. Oya, mureke mbanze mbabwire inkuru nziza. Ubu ndi mu mavuta. Izihe? Ikibazo mwanga gusenga, mana we. Turinaniriwe, nta nubwo aduha amazi, nta n'ikintu aduhereza ngo yumve. Ndayabaha, mwitonde. Iyo nkuru yagushyuhije gutya n'inkuru nyabagendwa. Mfite inkuru. Ndayituruka he? Mere nawe kweli. Mwana wanjye, gusenga ni byiza. Weretswe. Oya. Imana yaciye mu mukozi w'Imana. Ibaze, umuntu ntituziranye yamenye gute ko mfite umuhungu umwe wenyine, umwe rukumbi, ukuze utarashaka? Simbizi. Umuhungu wawe baki? Ariko se jya ureka ntukihute. Kuko twicisha amatsiko. Ntukihute, Yesu we, nabuze mbihera. Ubwo nagiye gusenga nifitiye ibyifuzo byinshi, urabizi nyine biba ari akajagari. Nuko turasenga, umukozi w'Imana arangije yuzura umwuka, aba aramfashe. Avuga n'indimi. Byahatari, yikoza hirya, yikoza hino, ati: "Imana iguhaye umukazana." Kutishimye se? Ubwo hari abana b'abakobwa babiri banyegereye, noneho turasenga, ndishima, ni amena amena. Nkajya ngira ngo wenda si ari aho ngaho. Ngiye kubona mbona araje anshakiye ukuboko, umukozi w'Imana, umupasiteri w'umwana mwiza ujya usenga, tujya dusengana, abafashe n'umwana w'umukobwa, aba aradufatanyishije. Yewe data we! Ari hese wowe bamuze kutamuzi? Noneho sinabashije kubura amaso ngo ndebe kubera ibyishimo. Utamuzanye sinyiriye. Ngezeho ndamuhobera, ndamufatafata, nubuye amaso ndebye mbona ni agakobwa keza. Akata. Noneho washimye, wanyuzwe. Mbaza uti: "Yitwa nde?" Yesu we, namubajije n'izina. Banza ukupa ibyo telefone, ubwo nibyo mu kazi. Jyewe mfite inkuru rwose. Reka nkore akazi. Rata mwana wawe. Nyagasani Mana, ndagushimiye, ndaguhimbaje, ushimiye neza we n'urukundo rwawe, ushimira ubwawe butarondoreka, ushimiye imbabazi zawe nyinshi, ushimiye kurinda kwawe kwiza. Ndagushimye Mana kuba ngihumeka umwuka w'abazima. Hari benshi bapfuye ariko njye ndacyahumeka. Mana ndagusabye, Mana ndakwinginze, unyigaragarize, ungirire neza muri ubu buzima, unyobore inzira yawe yo gukiranuka, kuko ibihe ndimo biragoye. Ndagukeneye Mana, ndagukeneye, ndagukeneye kubana nanjye Mwami. Uwo mukobwa Kamaze tekinike. mwiza mwiza mwiza, ubona ko asobanutse, usenga, ubona ko afite n'akazi keza, witonze, ucishije make. Yego ko Mana, hariya dusengana n'abantu benshi, ariko se nibwo nabafata mu maso, nabafata amashusho bose. Cyangwa barakuzi n'abatekamutwe. Oya, ntabwo banzi pe. Asubira ko n'umusengera z'abatekamutwe. Kandi atanzi n'uwo mukozi w'Imana batanaziranye. None se mere, nizere ko ari mwiza, ariko n'Imana yamukweretse Ni byaba ari umugisha mwiza. kuri twebwe. Nashatse kumufotora mbona biri bugaragare nabi. Gusa njyewe sinkunda abakobwa b'inzobe cyane. Ewe, Abaye ni yirabura, imibiri yombi, ari muremure, Yuuu. afite mu nda nk'aho urutozi. Yewe, tata we. Nyine twari twicaye, ntabwo nagiye kumwitegereza. Ko umwaka utazi gutereta, ngo ibyo ngibyo bibaye. Nyine gutereta ntabwo mbizi, ariko nawe ureba ukuntu umuntu aba aremetse byibura. Nasize condition utanga ko ikeka n'umwibyara. Kandi Izo nawe condition yabyemeye. Yabyemeye. Kuko twahoberanye, Ibyo akubwira ubona se ko nyisanzuyeho nk'umwana. Ii, ni mwiza, ni muremure, ariko si muremure cyane, murenda kureshya. Aba yansumba byaba ari akarusho. Oya, gusumba mwana wanjye, nkagira umukazana uzayo ndebera umwana mu bwonko. Kondisiyo ariko Oya. nicyo nakubwiye, nicyo gituma atabona n'umugore. Basi tubaye tureshya ntacyo. Kondisiyo atanga Murenda kureshya, ushobora kuba wenda umusumbaho gatonya, ariko murareshya ngira ngo. Ariko ni mwiza ku Mana. Nahise nshushanya rero Uko ubukwe wigenje. bwanyu. Uko wigenje. Nabihaye n'umugisha. Njye ababyaye. Ni ko umutima uteye cyane ndagira. Nawe nakubona azakwishimira. Ashobora kuba atankunda wenda. Azagukunda kuko ibintu Imana yagiyemo, ibintu Imana yavuze biba. Mbo reka tubisengere. Njyewe nabonye umukazana buriya byarangiye Reka byarangiye. tubisengere kuko ibyishimo byawe ni ibyishimo byacu mu muryango wacu twembi. Niwe Umva pe. Uwamubereka. Ubwo rero ka kazi kagiye gutangira sasa. Kuko utabigera Ahubwo wowe ujye uganiriza umuhungu wawe. Amubwira amagambo meza byibura atazarinshishamo, atazambona imboga mu menyo. Yigorata. Reka ntabwo. Ujye ushima n'Imana kuba umuhungu wawe kwisanzura akakubwira. Uzi ko abahungu benshi ari undi yagenda akabaza abanywa tabi bakamuyobya wowe. Umwana wanjye naramutoje, njye ntabwo noroye. Nuko rero ujye ubyishimira ahubwo Naramureze, ntabwo noroye njyewe. Reka mbabwire ikintu ntigeze mbabwira rero. Tuzi yombi. Akahe gashya ugiye kuzana mwana wawe? Njyewe ndi imanzi ku myaka ingana gutya. Muri segonderi cyakora nta mukobwa umwe wigeze kunyiba aransoma. Ko? Umukobwa umwe nabwo yansomye hano ku itama. Ntazongere. Arangije arampura kugira ngo turebane, ariko muha agahanga nakaragasoma. Niyo mpamvu uza urara nkanjye. Ntabwo mbizi. Ariko mama. Gusa gasa nk'akeza mwana, sorry nimba mba ndi guseka nyine mba ngiye mba natangaye. Azi ku myaka yawe kumenya nari uzabaze mama wawe. Koko. Uzabaze mama wanjye n'abatondeshaga isheni. N'abatondeshaga ishuri. Mezo n'umwarimu rero. So umva yaringurutse. Nta mukobwa natetaga ishuri ebyiri. Nta n'icyo atekereza. Ndamubaza mama wawe. Yaringurutse yari sharp cyane. Mukanabirangiza se? Ibiki? Mumva ari. Kufite isoni. Ni wowe ugomba kuzigira. Tugiye kuganira nawe, tugiye kuganira iki? Niba ndi kukubwiza ukuri. Ushaka kumwisha guteta se? Okay, funga open it tuganire noneho igiye gukira. Uri tayari? Yego. Bazabasha kutereta umuhungu wanjye. Oya nzabikora. Cyangwa ufite ibisubizo mama wawe agiye. Mbe ngiye se mugani. Nahisha mama n'iki koko? Koko. Cyangwa niwe ufite isoni zo kubwira umuhungu wawe. Oya nta mpamvu n'imwe, urumva amaganga. Njyewe rero umwana wanjye nta kintu ajya amisha na kimwe wibimushyiramo. Ntabwo namuganiriza uhari. Njyewe ubu mfite mubwire ubwo muzwa ibyo umuntu ashobora kumva atanabyitego ugasanga uteje amakimbirane. Wameze gute? Uko wabikoraga? Nose urumva nimba afite amabanga nihariye nabitse mu myaka 10 ushaka kubwira umuhungu wawe. Ibaze. Uranyumvira so amabanga umisha se naya. Ko naterese kugira ngo byose mbikubwire. Bitwaye iki? Ubundi mere ntabwo ari waterese bwa mbere. Ntabwo ari njyewe ndabizi. Mfite nk'abagisi nka 30. 30 ni bakeya. Buriya rero naguhishe ko nari nkuzi. Wari ugize ute? Nari nkuzi. None iyo dushakana ari bwo bwa mbere bikakunanira sinari kwigira nge mu bandi. Mbwirira umwana arabikeneye ngiye nta kibazo mfite. Oya ndagaretse mukanda kuganiza mwana wanjye. Kamaze kuruhuka ko kera kamaze nkarabe. Uzi ko Pere yari umurashi. Yes. Ese kuvuga ureba hirya isanzure kuri so muvugane nta wundi papa wawe. Papa yari umurashi kabisa. Oya akasi nukagiye kamugura kandi uce impande yanjye. Umwana wadira naho ngo hera nabo baranuza. Nahise yumva ko wabaye umugabo. Urumva wabaye umugabo umugore umukaza ntaramu. Ni ntamwemera se kuko mama nawe. Ni ntamwemera nkuko mama wabazana akabanga. Uzamfasha reka byose mu biganza byanyu. Ariko se kumbona ndabona azagufasha n'ibindi. Nabyo nibiba ngombwa uzabimufasha. Nzajya ukazana. Oya se kandi. Mana yanjye nakwica ku mukazana wanjye. Uri kuvuga ngo nzamufashe. Uzanye ubwo buco bwa kera tutarabana. Akagenda nigendeye. Zanira so silipa. Jeje aba ari mu mirimo iriya Zibone nanjye ndaje nanjye muri dushe ndazifata shambura. Tangira akazi. Ariko ntaraye mbara ko nza kuganiriza n'umusore wanjye ngo turebe ibyo dukora. Kandi uramuganiriza turi kumwe. Ntawe byaba nawe. Ukamisha. Sawa. Mana nyir'ububasha, Mana nyir'ubushobozi, ndagukeneye ngo uzubane nanjye. Sandra, Sandra mwana wanjye, ndi Imana yawe mu nzira y'urusobe uri kunyuramo, ndi kumwe nawe, ndagukunda. Manze! Manze!